mu byo mukora mugerageza gufasha abarokotse jenoside akora abatutsi mureba bafite wa mugana ikibazo cy'ihungabana mugerageza kubasubiza ubuzima mugerageza kubabwira ko tutakiri muri ibyo bihe bibi turi mu bihe byiza mugerageza kubabwira ngo mugomba kubaho mugomba gukomera ibibazo ibyo uburyo bagaragara ibibazo bagaragaza bishobora gutuma bibasubiza inyuma cyangwa se bishobora gutuma bagumana iryo hungabana ni nk'ibiye kugira ngo none umuryango nyarwanda umenye ngo ba bantu twabafasha gutya kugira ngo bave muri rya hungabana murakoze cyane nibyo muri jeregetri muri bamwe mu bafatanya na RBC gufasha cyangwa se kwita ku bafite ibibazo by'ihungabana cyane cyane basigiwe na jenoside yakorewe abatutsi 1994 rero hari impamvu nyinshi zibasubiza inyuma niba ariko navuga icya mbere hari ubukene abantu y'umuntu adafite imibereho y'ibanze hari ibintu nkenerwa ubundi umuntu wese agomba gukenera ibintu by'ibanze gukeneraho kuba gukenera ibyo kurya gukenera ibyo kunywa kuba warwara ukivuza kuba waba ufite umwana akiga kuba wagira ibyo kwambara kuba wumva umerewe neza navuga mu mubiri ibyo byose rero umuntu nibyo yakagombye gushingira kugira ngo arusheho kumererwa neza birumvikana ko zimwe mu ngaruka zikomeye umuntu wahuye n'ihungabana agira habamo n'ubwo bukene kuko akenshi hari igihe adakora hari igihe atabasha gukora hari igihe abafite iwabo mwumvise ko dogiteri yakunze kubivuga ko umuntu ahunga naho n'iwabo birashoboka ko hari uwawe akagombye kuba yarasubiye iwabo ku mirima akaba yahinga akaba yakwiteza imbere yahabyaza umusaruro ariko kuko nyine yahahunze kuko yahazinutswe kuko yumva adashaka kongera kuharebesha amaso birumvikana ko yaba imitungo ihari atayihaye ibyaza nyine umusaruro byumvikana ko rimwe na rimwe ubwo bukene bushobora kuza hari n'ikindi gihe umuntu aba afite ubundi bukene buterwa n'uko yumva nyine yakwigumira aho ngaho yariyanze muri maze ntacyo ashaka gukora nabyo bikaba kuba yatera imbere bidakunze hakabaho rero n'ubwo uretse n'ubwo bukene navuga muri rusange basangiye n'abandi banyarwanda harimo n'abasigiwe ibikomere bikomeye by'ubuzima hari ibyo yahoze avuga dogiteri yaba ibikomere byo mu mutwe yewe n'ibikomere byo ku mubiri turacyafite abantu bafite ibikomere bigaragara ukamureba akakubwira ati aha hantu reba izi nkovu ziturika buri munsi areza afite mu mutwe areza afite ku bikanu areza afite ku maguru aho bagiye batema ibitsi ugasanga n'umuntu aracyafite izo nkovu navuga zisa nk'aho zikiva zigihari ibyo ngibyo nabyo urumva nabyo bimusubiza inyuma kuba nyuma y'imyaka 30 ashobora kuba gifite ibyo bikomere igihugu cyacu cyakoze ibishoboka bagiye bavuzwa mu buryo butandukanye ariko n'ubundi kubera ubukana jenoside yakoranywe n'undi turacyafite abantu bafite ibyo bikomere hari ibyo bikomere by'icyo gihe ariko hari n'ingaruka z'aho bagiye bakubitwa abakubiswe ibibatira by'imihoro abakubiswe za ntongano mu mutwe ntihagire igisebe kigaragara ariko ubu ngubu akaba harwaye abagiye bavunagurika bagwa mu myobo mu byobo basimbagurika ubu ngubu akakubwira ati nacitse umugongo tubona abantu benshi barwaye umugongo tubona abantu benshi barwaye ibikanu tubona abantu benshi mu by'ukuri bafite izo ngaruka navuga za jenoside zishingiye nyine ku byo bakorewe mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi hanyuma ikindi navuga cyongera n'ubwo bukana urabona kuba tudafite umuryango ni byiza ko ikiganiro cyacu turimo cyitwa iwacu mu rugo abenshi ntibafite iwacu mu rugo abenshi rero hari igihe bicara bakaba muri confusion ugasanga nyine ntafite aho yita iwabo dufite abana benshi batafite inkomoko nabo ntekereza ko ari umutwaro ku gihugu abo ngabo uwo ngo aricara ashobora kuba afite turubure ibibazo bijyanye na identite amaturubure identite yewe hari abana bavutse kuri viyore
uwo ngo na washobora kuba afite icyo gikomere cyo kuba yaravutse muri uwo muryango ibyo byose ni byukuri ni kiduhungabanya mu murugo mu muryango wacu bishobora gutuma no kwiyubaka no kugira iyo resilience mu byukuri bimugora ikindi rero navuga tutazanarenga cyane ni imyaka abantu bagezemo umuntu wari ufite imyaka 30 muri genocide ubu 60 afite 60 arashaje kandi mu busanzwe umuntu wundi asazira mu muryango yego abenshi rero ntibafite umuryango basaziramo mu bintu bikomeye cyane genocide yatwaye abayikorewe yatwaye umuryango umuntu ntafite umuryango arareba hirya no hina akibura akabura hahandi yumva afite abe akabura banyirasenge babakecuru nkawe akabura banyirarume baraho bamushyikiye ntabo yewe nabana ntabagifite dufite umuryango munini abantu babaye incike abo ngaho bose birumvikana ko gutera urutambwe bitaboroheye nari mvuze rero ko nk'icyo ngicyo cy'imyaka usanga abantu ubundi uko umuntu agenda kura agenda nyine no gukora bigabanuka bityo rero kuba yabasha kwiteza imbere nabyo bikaba bigoye bivuze ko tugifite umubare munini w'abamaze kuba abakecuru abasaza batabasha gukora ngo batere imbere ariko kandi nanavuga ngo dufite icyizere dufite urubyiruko rw'urubyiruko rwo muri RY'IGITANGAZAMAKURU rw'urubyiruko rwo muri AERGE ndetse n'ayandi ma association yandi miryango y'abarokotse genocide bafite imbaraga bafite iyo commitment yo kumva ko bagomba guharanira kubaho no guhaguruka kugira ngo bakomeze biteze imbere rero nk'uko arubimbajije bikibasubiza inyuma biracyahari ariko kandi nanavuga ngo igihugu cyacu cyakoze byinshi kugira ngo abantu baba bafite icyizere baba bameze uko bameze uko nguko baba bahagaze bemye dushimira cyane na ARG yubatse umuryango kuko kubaho udafite umuryango